urakoze cyane nkuko mubibonye mukanya gashize maze gutanga kandidature yanjye yo kwiyamamaza ku mwanya wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda mpagarariye ishyaka riharanira demokarasi no kongera ibidukikije mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda kandidature tumaze kuyitanga mwabibonye murakoze cyane gutangazamakuru dufite gahunda nziza yuko icya mbere icyo tuvuga cyane ni uko itangazamakuru y'u Rwanda rikeneye kubona amikoro kugira ngo rikore rifite ubushobozi so hari ibintu bibiri tutaganya icya mbere ni uko twashyiraho ikigega cyihariye cyo gufasha itangazamakuru rya leta cyangwa ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru rya leta ubu ryitwa ASEBEYE kuri yabona amafaranga atavuye ku ngengo y'imari ikabona amafaranga ahoraho ikaba ifite konti ihoraho muri beneri ariko abaturage babigizemo uruhare atari ukuvuga ngo barategereza ingengo y'imari ya buri mwaka noneho icyo gihe bakaba bafite ubwisanzure n'amafaranga ahoraho batakeneye kubona amatangazo yo kwamamaza noneho aya matangazo yo kwamamaza akajya mu itangazamakuru ryigenga rikaba ryabona ubushobozi cya kabiri ni uko tumva yuko hagomba kujyaho n'ikigega cyangwa se ikigo twakwita fund media development fund igomba kuba yatanga inguzanyo zoroheje ku itangazamakuru iryo ari ryose bakaba ribafasha kwiteza imbere kubona amafaranga yo kuba bajya mu icyapiro kuba bajya ku ikoranabuhanga digital media n'ibindi byose atari ukujya muri banki ari bwa buryo buhoraho ariko boroheje cyane iyo media development fund tukumva ko izafasha itangazamakuru yacu gutera imbere ikakura kinyamwuga no mu bwisanzure tukumva ibyo bintu bibiri bibaye ASEBEYE ikaba yigenga ifite ingengo y'imari yayo ihoraho itashingiye kujya mu mari ya leta abaturage babigizemo uruhare bizayifasha kutajya mu kwiyamamaza mu bucuruzi bikakora neza none w'ubucuruzi bukaharirwa itangazamakuru ryigenga n'uvuga nibyo bizadufasha ntabwo twabyibagiwe kuko nk'uko mwarimu bibonye bari bansabe icyangombwa cy'uko nta bundi bwene gihugu mfite kandi nari naraburese mu mwaka wa 2014 muri bisiko nafite ubwene gihugu bwa Sweden nari naraburese ndetse icyangombwa ndagitanga ko naburetse so na numvaga atari ngombwa ko nongera kukizana kandi bari gifite na gitanze ariko barambwiye ko nakugira nkabiza ndumva nta kibazo kirimo navuga yuko aya matora tugiye kujyamo ya 2024 tubafitemo icyizere kinini cyane kurusha aya 2017 kubera ko cyagiye twagiye mwari amatora tumaze imyaka ine gusa ishyaka rimaze kwemerwa ubu tumaze imyaka mu by'ukuri irenze 10 cyangwa twavuga ko imyaka 15 yose ishyaka ryacu rimaze kwemerwa n'amategeko tukumva yuko twamaze kwiyubaka dufite inzego z'urubyiruko kuva ku karere ku ntara ku rwego rw'igihugu dufite inzego z'abagore mu karere ku ntara ku rwego rw'igihugu n'izindi nzego z'ishyaka zose zisanzwe kandi mwarabibonye twakoze za kongere hirya no hino mu gihugu mu ntara mwarabibonye mu turere mwarabibonye ku byo dufite arwana shaka hafi mu murenge wose dufite muri murenge wose dufitemo abarwana shaka buri karere buri kagari afitemo abarwana shaka icyo tusigaje no gushyira inzego ku midugudu ariko abantu shaka turabafite ahantu hose tumva ko ari imbaraga zitandukanye nizo twa dufite 2017 kandi ikindi 2017 twagiye matora tutari no mu nzego za leta ariko nkuko mu 2018 twagiye matora y'abadepite turatsinda tuba tukabona 5% y'amajwi y'abaturage tujya mu nteko ishinga amategeko tukafite abadepite babiri ndetse na nyuma yaho twagiye no muri sena tutari n'umusenateri kuri shaka ryacu ryakuze abaturage barigiriye icyizere bitandukanye n'uko byari bimeze 2014 twatumva yuko muri aya matora ya 2024 tuzagira intsinzi ikomeye cyane kurusha uko byari bimeze cyagize rwose cyo dushyize imbere ni ukugira ko tugira igihugu cyiza kurushaho aho tufite twihaza mu biribwa tukaba icyo tuya food security tukaba buri munyarwanda wese akaba afite ibiryo ku isahani nta muntu wasonza tutagomba gutumiza ibiryo mu mahanga tukaba dufite mu by'ukuri umutekano usesuye tutatinya kuba twaterwa n'ikindi gihugu ko murabibona ko tuba dufite ibibazo hirya no hino tukikomeza mu butekano wacu tukaba turi igihugu tubona ko twarwanya ubukene abanyarwanda bose murabona ko hakiri ibibazo by'ubushomeri ubushomeri buhagaze kuri 22% mu rubyiruko tukumva yuko twakora ingamba zo kubona akazi urubyiruko rwacu rukabona akazi abantu bakava mu bushomeri n'abandi bose bifuza gukora bagakora tukumva yuko tuzabishamo ingamba byose ariko tutirengaje no kurengera ibidukikije kuko nk'uko mubibona ibibazo byahindagurika ry'ikirere byagenda bikomeza mu mwaka ushize mwabonye ko twafushije abantu benshi cyane mu ntara y'iburengerazuba ndetse na no majyaruguru muri za nyaduhu za Rubavu n'ahandi mwarabibonye abaturage barenga 100 barapfuye tukashyira ingamba ziturinda ibihindagurika by'ikirere ndetse n'ibibazo byo kubura amazi yo kuhira imyaka ndetse tugashyira ingamba zikomeye tufite gahunda ndende nk'uko twabigaragaje ejo bundi twemeza imigabo n'imigambi y'ishyaka ariko tuzabigarukaho
neza tutangiye kwiyamamaza muzabibona byose neza. Icyo tubona ni uko nk'ubu ibihugu ntabwo nibivuge mu mazina bitandukanye byavuze ko bishaka kudutera, mwarabibonye mwese, tukaba bidutera impungenge, mukabona ko hari n'igihugu kimwe cy'abaturanyi cyafunze umupaka wacu nabyo bidutera impungenge. So tukuva yuko tugomba gushyiraho imbaraga mu bubanyi n'amahanga bwacu ari mu baturanyi, ku buryo nta gihugu kigomba gufunga umupaka w'igituranyi kubera ko batumvikanye neza, kuko abaturage bo baba bagomba gukomeza guhahirana igihe cyose. Niba hari ibintu bitumvikanyweho, bazajya bashaka uburyo bwa diplomasi cyangwa se uburyo bw'ibiganiro babikemure. So twazashyira izo ngamba kugira ngo ntihazongere kubaho igihugu gifunga umupaka n'ikindi. Ku bijyanye n'ubutabera, aho twavuze yuko tuzakuraho biriya bigo byitwa ngo ni transitional centers cyangwa se bafungira abantu by'agateganyo, aho ugasanga bamazemo igihe kirekire. Ariko nanone uretse no kubikuraho, twatekereje ko tuzashyiraho ikigega cya leta kigomba kuzajya cyishyura abantu bose bafungiwe by'agateganyo iminsi 30 bikarinda ku mwaka, umuntu akazafungurwa ari umwere. Nk'uko mubizi abanyarwanda benshi iyo maze gufungurwa bakabasanga ari abere batinya kurega leta. Noneho twumva yuko aho kugira ngo abantu batinye kurega leta, ahubwo hazajya habaho amafaranga bagomba guhabwa buri muntu wese wasanze ari umwere yarafunzwe by'agateganyo nta bimenyetso bihari, bamese ayo mafaranga amuhawe. Noneho ayo mafaranga nyuma yaho abantu bamufunze bazajya babibazwa, icyo gihe bizafasha kugabanya gufunga abantu by'agateganyo bikaba iminsi 30. Ariko tukazashyiramo n'imbaraga mu kigo cyiswinze cyaribu cyiswinze ubugenzacyaha, ku buryo nabo bagomba kuzajya bakora akazi kabo neza, ku buryo umuntu niba amufite iminsi 5 cyangwa se 7 bazajya bamuheza mu bushinzacyaha bafite ibimenyetso, niba batabifite bamurekure. Ibyo bizajya bifasha kugira ngo abantu be kuzajya bafungirwa ubusa. No mu bushinzacyaha nabo ya minsi baba bafite nayo 7 mbere yuko bamusabira kumufunga by'agateganyo, babe bafite ibimenyetso bihagije be kuzajya bafunga umuntu by'agateganyo. Tumva icyo kintu kigomba kuvaho cyo gufunga kiriya bita 20 jours kizajya kiveho kandi icyo kigega kizajyaho. Tusize Secretary General arimo gutanga kandidatire z'abadepite, twatanze liste iriho abadepite 65 nazo maraza kuzimenya mu kanya. Icyo navuga twatekerejeho nuko tuzashyiraho ministeri ishinzwe itangazamakuru. Icyo twagitekerejeho kuko twasanze itangazamakuru ritafite ministeri rirebera, rifite ibigo byinshi cyane bishinzwe. Twumva ko tuzashyiraho ministeri ishinzwe itangazamakuru. Ibyo muri bimwe twashoboye gutekerezaho mbere. Icyo gihe bizafasha kugabanya gufunga abantu by'agateganyo bikaba iminsi 30. Ariko tukazashyiramo n'imbaraga mu kigo cyiswinze cyaribu cyiswinze ubugenzacyaha, ku buryo nabo bagomba kuzajya bakora akazi kabo neza, ku buryo umuntu niba amufite iminsi cyangwa se 7 bazajya bamuheza mu bushinzacyaha bafite ibimenyetso, niba batabifite bamurekure. Ibyo bizajya bifasha kugira ngo abantu be kuzajya bafungirwa ubusa. No mu bushinzacyaha nabo ya minsi baba bafite nayo 7 mbere yuko bamusabira kumufunga by'agateganyo, babe bafite ibimenyetso bihagije be kuzajya bafunga umuntu by'agateganyo. Tumva icyo kintu kigomba kuvaho cyo gufunga kiriya bita 20 jours kizajya kiveho kandi icyo kigega kizajyaho. Tusize Secretary General arimo gutanga kandidatire z'abadepite, twatanze liste iriho abadepite 65 nazo maraza kuzimenya mu kanya. Icyo navuga twatekerejeho nuko tuzashyiraho ministeri ishinzwe itangazamakuru. Icyo twagitekerejeho kuko twasanze itangazamakuru ritafite ministeri rirebera, rifite ibigo byinshi cyane bishinzwe. Twumva ko tuzashyiraho ministeri ishinzwe itangazamakuru. Ibyo muri bimwe twashoboye gutekerezaho mbere.